Turasubiramo iye, twari tuzi ko abahungu aribo bafata akantu, none twaje gusanga abakobwa baravumbuye ibanga. Muribaza ngo iryo banga ni irihe? Agacupa kari kubikora. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Il Eh, le monde part en couille. Emerine, none hari abaje bamurenzeho. Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemerera? Yo, ni aba n'abahungu. N'abasore bafite ubushyuhe. Yo, ayiwe, ni abe n'abahungu. None byabereye mu mujyi wa Kigali n'agahomamunwa, abakobwa basigaye bikundira abahungu. Turasubiramo, abakobwa basigaye bikundira abahungu. Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemerera? Nyuma yo kubabura bagakoresha icupa. Babanje no kwitamo ibyana, none hari uwo bafashe yanyweye amakarito abiri y'urumogi. Ntabwo twari tuzi ko n'abakobwa bitamo ibyana, niyo mpamvu tugomba gukatira abakobwa hakiri kare. Abahungu bakunda abakobwa n'abakobwa dukunda abahungu, ariko natwe turi ibigoryi. Turavuze ngo turi abakobwa bakunda abahungu kandi turi abahungu. Amasengesho akwita Satani, urimo Satani. Niyo mpamvu tugomba kuza tutitayemo iryo ni itabi. Niba uri kutureba ukaba unywa itabi, utagira ngo ntituri kukubonamo batatu kandi uri umwe semwa. Turasubiramo, kandi uri umwe semwa. Twese uko muri kutureba, twebwe twakuriye imihanda, tuzi baba n'ijipo, tuzi senge z'imihanda, n'umubiri twarawumenye. N'abasore bafite ubushyuhe. Uranseka iki mwana wa Kasiyani? Njye namennye umubindi, njye namennye umupuri, nikundira udukobwa dufite nyashimani. Ase buriya muri za nyashi haturukamo iki mwa? Ase mwa wambwiye? Haturukamo amagise mwana. Ko numva nyakunze. Nzakujyane mujye wibaniramo nayo. Ibyo tubyihorere, niba mwatwikundiye mutagira ngo ni rya Kanimba TV, mukande subscribe mwa murebe utuntu tuzaba turi kwikorera mu minsi iri imbere.